yo kwibiza turakwibiza muri ayo mazi batirigita bati turakurigitishije turakurigitishije dayimoni batishwe Yesu ati ntabwo ndi dayimoni akomeza gukataza agenda neza rwose nk'uwiyambariye congo ku buryo agenda nk'umuntu wambaye congo ugiye kwerekanwa kwa sheri ako Yesu we ntabwo icyo ingendo yawe turayishaka ariko Marene wari umusore ugiye kwerekanwa kwa nyabukwe yambaye nshongwe yazanye akantu isa n'igira itya mbega iragenda igasa n'ivuga iti icyubaro ni icy'Imana hari zegukamo gake nka nzoka yo kwa Farawo nawe agahita agenda rero nk'imbata ukagira ubona ariko abasore bankurikirana hano rwose mbasabe kujya kwerekanwa kwa basobukwe mu izina rya Yesu ko ndajya avuga ngo nanjye simbishaka ibintu akenshi duhakanira Imana tugakora n'inama nka biriya Mose yicaranaga n'Imana akayivuguruza ibintu tuvuguruza ni ibigira ingaruka muri yo ni ibituma izina ryawe ridahabwa icyubahiro kandi harimo icyubahiro cy'Imana kuko harimo nari ngiye kumena ibanga kandi nyine ari ibanga murakoze cyane kwizera mu izina rya Yesu ndashaka Imana igukiza kutizera nka cya kigabo cyaje kiti Yesu rero je ndihuta sinakwishinga abantu bamaze imisi bakwirukanka inyuma genda nihuta nkiza kutizera ibindi nzirwariza inyanja uzi ko Yesu wamamagaye ngo nza aho ari nanjye nkagenda hejuru y'inyanja bikemera ari abantu nyine bakoreshwa akantu gato bagashaka kukiryagaguramo n'aka kabiri karanabo abo murabazi tubaziranye abantu munkurikiye hano ngo Yesu ngo aramureba abona yatangiye kurangarira umuraba yatangiye kurangarira iyo nyanja imiyaga umuturutse imbere yatangiye kureba gutekereza uburyo ku cyumweru mu iteraniro rya mbere azabwira abantu ati muvuge ngo amen ejo habayeho igitangaza gikomeye ubu nanjye nagendeye hejuru y'inyanja nasengeye abantu 7 barakira nibyo tumazemo iminsi amadeliverance amahoro y'Imana umugisha w'Imana no gufashwa n'umwuka wera bibane namwe mwese mukurikirana Eva Mama Lionel umunsi ku munsi Imana y'amahoro ibishimire cyane kandi baho umugisha ibahe kwa mu gihugu cy'Iteka Imana yanyu ibaha uraho neza Mama Lionel yego ndaho ndashima Imana cyane ariko numva grippe zagarutse ntabwo ari grippe ni nk'aka krize k'amasinezite kuko nabyutse mu muyaga ntwaye ikinyabiziga ntabwo mbashyizemo n'akantu katari keza wenda kuri bamwe se ko wabyutse utwaye ikinyabiziga mu mbeho hari abantu bahita bavuga ati ese byari ngombwa ko abivuga ni ngombwa oya so umwuka aho turimo tuva se usika n'agatebo hanyuma nshimira abantu bari burengerazuba iburengerazuba amajyepfo n'amajyaruguru umujyi wa Kigali na gatandatu y'abadiaspora abantu badahwema gukurikirana Eva Mama Lionel Imana y'amahoro ibaha umugisha kandi bishimire amen hari abusuhuza ndasuhuza cyane ndashimira yego ndasuhuza cyane bivanzemo no gushimira abantu bakunze kunkurikirana bakajya no muri commentaire bakandika barahari cyane abayisenga Rosine ba Diane ba Nina n'Ibigirarine abandi baza gake no mpamvu ndi kwibagirwa amazina abo bose mvuze aho bansanze hose barandeka hanyuma ngasuhuza abantu bafata umwanya cyane na megabyte no kwicara ino minota yose mba ndi buvuge bakankurikirana n'abansapotinga kandi muri uyu murimo w'Imana kuko akenshi Imana ibacamo kugira ngo nsennye Imana ibaho umugisha mperuka kubona umuntu yari kuri RTV bamwita yego burase muvuge nubona nimba datera umwaka umuvuga atera umwaka ni bamwita Aline nawe Kabaganza Kabaganza yari yambaye gutyo bonera kuvuga yuko wambaye ni inshuti yanjye cyane narabibonye n'ahantu nigeze kubona agafoto kawe nawe niyo mpamvu uze muri iki kiganiro mu buryo nyine bwo kwishima no kunezerwa nyuma Mama Lionel ahandi se mukomeze neza ahandi tumeze neza cyane ariko wagize live nziza kwa gatanu by the way ntabwo nabura kubikubwira
Amen. uburyo wasoje hari abantu bambwiye ngo nkabura musoje mugiye hehe ngo twashoje kare se ngo umwarimu oya yarambajije ntabwo yambwiye kare se yanambwiye ko ngo buriya musoje mugiye hehe dutashye nanjye niko namubwira arambwira mwe mugeze ahantu ibintu biryoshye murakupye buri wese mwe mushaka iki ati buriya ngo inyuma ya Revera Ntambabazi mwagomba gukubita Uwiringiyimana Theo nyuma yaho mukabwira Poso David ariko niko twabigenje ntabwo ariko byagenze ndibuka yuko ibyuma byabaye nk'ibidutengushye bizamuka no gusenga no gusoza kubera ko amasaha yadusize kandi ari asa nk'imigoroba yo kwitegura kwibuka noneho tuhita twitahira muri make ntabwo ngo twasoje abantu bakibikunze cyane we ntacyo nibahumure n'ubundi bashonje bahishiwe ni buri wa gatanu guhera saa 12 kugera saa 2 ijoro ryo guhindurirwa amateka kuri Eva Mama Lionel mujya muba muri ready Uwiteka arashaka guhindura amateka y'abantu cyane ndetse murararitswe kandi nibibakundira mujye muza muhicaye ariko utazindutse ntubona aho wicara ariko turi kwiga uburyo abantu bazajya babona aho bicara abantu ni benshi cyane kandi n'urusengero ni runini cyane ku bantu bakomeje kwiyongera kandi nibyo twasabye Imana ariko turi kwiga uburyo tuzongera inyubako vuba byihuse abantu bakajya babona aho bicara bishatse kuvuga yuko rero abantu batari kubona aho bicara cyane ese we ntibabonaga ko inyuma bahagaze hanze kandi ubwo nyine ari wari uri inyuma ya kamera no kureba inyuma umuntu ntiyahahezaga hari abantu baba bazi yuko nyine buretse abantu babizi ariko abantu ngo ntabwo baba bazi yuko mba nagiyeyo hari abantu bajya badukurikirana bakaza kureba uwo muntu uba uri background ya Mama Lionel udatuma Mama Lionel avuga n'utundi bagenda nyine bamurega uwo muntu ngo ni ngewe hanyuma se Mama Lionel usibye ibyo ni ikihe cyakunejeje mu kino cyumweru icyumweru se nabuzwa n'iki kunezerwa yewe kubera ko mbigiramo nk'impano ngiye kunezerwa n'impano muri jye ni impano ntabwo nezerwa kubera ko hari ikintu cyabaye n'imiti itatoshye ndanezerwa yewe impano ngiye kunezerwa mbifite nk'impano sinezerwa kubera ko iwacu baseye ngo bataseye sinseka hajya icyo kivugo cyavuga ngo ukira sindi kubyibuka ndibuka ko iyo gisozwa n'ijambo rivuga ngo iwacu bataseye sinseka bati guma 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 nubwo weho niko utekereza ngo gutyo nyine ariko ntibivuga rero buri urahita ugura uravuga ngo ndi umuhungu ndi umuzira guhaga ndi umuzira guhunga nako ndi umuhungu ndi umuzira guhunga ntabwo agasoza bavuga ngo iwacu bataseye sinseka guma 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 kuko nyine icyo gihe abasore b'icyo gihe nyine n'akajiga niba ari akajigagiye niba ari akamenagiye niba ari akakiryinyo baragakundaga cyane akantu k'akaturire k'akayoga ukuntu nyine noneho rero uwo bajya bita Alexis Kagame niyo ari we wanditse ati ndi umuhungu ndi umuzira guhaga yego ngo nanze gufunga ngo nawe ngo iwacu ngo byagenze gute ariko ngo batasiye sinseka ubwo rero ugahita utinyuka ukavuga uti uyu muntu rero yananyemerera urwasa yareka muhungu hanyuma reka dutangire ikiganiro cy'uyu munsi dushimira umuntu ugiye kugitangira akagisoza uwo muntu yubahwe n'undi muntu wakoze ku subscribe cyangwa sabone uwo muntu nawe ni intore n'uwayikoza akongera akayikuraho nawe urumva akoze inshuro ebyiri yaravunitse hari abantu bavunika abavunika niba uzi imvune yabyo reka dutangire ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ndashaka ko tugitangira
hari bimwe mu bitangaza Yesu yakoze ariko hari bimwe mu bitangaza Yesu yakoze we akabigiramo uruhare ku buryo ari we bibarwaho wenyine. Hari n'abandi bagabo bazi guhatana yego akavuga atari kose tegekasha ubundi ngewe ahantu ndabikubariza uri buze kudusobanura neza ubundi kwizera kwizera kurema imirimo niko uri kucyumva ntacyo hose ndagera kwizera kurema igitangaza kubanzirizwa n'iki. none ndongere nkubaza akantu kavuga ngo mbese dusabwa iki kugira ngo Yesu adukoreshe igitangaza? Ni iki dusabwa kugira ngo Yesu adukoreshe igitangaza? Ibyo ndabihera ku ijambo Yesu yigeze kubwira ngo hari mu museke bakesha ijoro barimo baroba, nuko Petero n'abigishwa bari kumwe ba Yohana na yego kamuge ba Yohana gutyo ngo babona Yesu mu museke azira hejuru y'amazi, ngo yababwiye ati mumbanzirize. Noneho ngo bamubonye baravuga ngo ngo ni umuzimu, abandi bati ni Yesu. Noneho Yesu arababwira ati ni ngewe. Petero ati niba ari wowe koko tegeka nanjye igitangaza cy'imbeho ngendere hejuru y'amazi. Ariko ko yarebaga Yesu ngo amazi yabaye urutare, akuye amaso kuri Yesu amazi gine aravuga ati burya ntabwo amaso ari ayacu ari aya Yesu ahubwo n'aya Petero. Batangira kubita kwizera kushobora gukomerera mu gitangaza. No kwizera kumeze gute? Ese icyatumaga nige cyatumye Petero nawe agendera hejuru y'amazi nka Yesu? Ese nuko Yesu yari ari muri we cyane kubera ko umwuka wera icyatumye ari gitano nuko icyatumye agendera hejuru y'amazi nuko Yesu yari ari muri we, icyatumye ari gitano nuko umwuka yaravuye muri we kuko atari yakaza. Dufashe tubusanza muri Bibiliya nyine. Reka n'ubundi nyarukire muri Bibiliya ariko nabanza kukubwira ko ikintu cya mbere kiguha imbaraga zo kwizera ni ukumenya ko uwo wizeye ashoboye. Aho kantu iyo uwo nizeye ashoboye bintera nta n'impamvu yo kwivuna, sinanakwivuna mu mutwe. Nimba Yesu ashoboye nkaba nzi ko ashoboye, urugero ndi ku maternity ngiye kubyara, nimba Yesu ashoboye abantu mpamagara nabiki ngo bansengere cyangwa bazane imiti bansige kunda. Ariko ngo kwizera kutagira ikinini se kuba gupfuye mama Leone. Kwizera nese ko ndi ku maboko abaganga babyize, ibindi nshaka ku ruhande n'ibyiki ko ngiye kubyara nkaba abaganga bambyaza bakaba bahari, Yesu akaba ari bubacemo ari bubakoreshe kubera ko babyize. Ibindi ngiye kwizera ku ruhande ngo ubanza barayizinze, ubanza barabipfunditse, ubanza bipfundikanije, kumenya ko uwo nizeye ashoboye ni iki kindi nshaka kumusayidiraho. Kuba navuze ati mbundi mwanyikoreje amaganya muri stress kubera iki ko nita kuri mwe. Bishatse kuvuga ngo wewe ntabwo wemera yuko imbaraga z'abarozi zijya zikorera ku kiremwa muntu? Ndabyemera ariko simbyizera. Oya, kutabyizera natwe ntawo ntashaka kubyizera, nabana ntibaba babyizeye ariko bakeka ko ari nayo mpamvu nyine bamanza kwizera kudasiza imiti kunda ukajya mu baganga baguteramo amaserumu uhita upfa. Kandi yeka ngarukira kuko ngiye kurenga muri iryo kona ngiye kuvuga ngo hari ukuntu Yesu kubaza ngo waciye he. Witonde icyo nshaka kuvuga. Yesu n'umugabo muri iyi minsi bashaka kugerekaho undi, kandi n'umugabo utagerekwaho undi. Ibyo ndabyemera ariko yaremye ibiriho kugira ngo bidufashe, ariko ntiyabiremye kugira ngo tubyizere ko bishoboye kuruta uko ashoboye. Ushaka kwizera ko Yesu ko umutarasiga kundu ushoboye kurenza Yesu, kwizera kwe kuba gupfuye. Ariko hari ufata Yesu akamubwira ati akamwizera akavuga ati Yesu nizeye imbaraga zawe, ngiye gufata ino miti ntesha agaciro imiti bakoresheje, ubundi nyoboke y'ibitaro ubane nanjye. Haleluya. Ibyo ni ukumusayidira, byitwa kushaka kumufasha ukanakabya kandi ukanamwere aho ngaho ugiye kumwereka uko akora. Hari umunsi Yesu yigeze kugera ku mpumyi ngo arangije kuko atayibwiye ngo ndategetse nk'uko nakuremye,
genda none niyo yigeze imubwira iti nsigaho icyondo yabwiye Yesu ati wabasha kunkiza wampumura ngo arayibwira ati ndabibashije ndabishoboye mu kubishobora afata akondo agaciramo amacana urisubije noneho Yesu ukimumya atariyo yavuze iti ndumva washyiraho icyondo hanyuma nkagisiro wamo nagera isiro wamo ukamva nkagusenga ngezeyo reka da kandi Yesu nawe yarifashishije ibyaremwe ariko ari ubyitekerereje ari ubikoze n'uyu muntu ukoresha imiti ya kinyarwanda reka twere kubamamaza aho gukoresha ibyatsi runaka ariko nawe aba yizeye ko ibyo byatsi ari Yesu wabiremye ndabyemera imbaraga ziruta aho ugiyeho gake ugiye kure cyane yo kwizera icyo bivuze kwizera icyo bivuze kwizera rero kutagira ikinini wamarene kuba gupfuye none se urashaka iki kuri Yesu noneho mureke wiyeranje ku byatsi byawe Yesu mureke kuko hari n'umuhanga washatse kwijogonyora aravuga ngo ariko Imana muvuga ibaho Imana iramusanga mu nzozi tumva wavuze ko ntabaho kandi uwo mushakashatsi wifashisha amazi iyo ugiye gushakashaka aya mazi nigena yaremye ndekera amazi hanyuma ukoresha ubuhanga bwawe urumva yuko nyine aho yewe muri ngewe ngiye gukoresha ibi byatsi nizeye ko Kristo ashobora byose hanyuma uyu nawe wizeye ko Kristo yakora adakoresheje ibyatsi ubwo turajya mu ruhande rw'uwizeye kandi bose byakoze turajya mu ruhande rw'uko umuntu wizeye byahatararinde urumva mama Rene ubundi hari uyu muntu nibyo wavuze ati ngewe kwizera kwanjye kunyemeza yuko ibi birozi bandoze ndanabyumva yuko biri kwikaragana n'umwana ngiye kwa muganga ndabyara neza bamukubita serumu agakomeza akabaho ngo ufite kwizera ariko hari n'undi muntu we wavuze ati ngewe Yesu urashoboye yego uri nariho ibi wabiremye kugira ngo bidufashe yego none se ubundi umuganga we yazakubyaza nkawe si ukunze kutubwira uti ngewe bitewe n'impamvu zanjye runaka si nyine mbyara bakoresheje cesarienne kuki se utavuga ngo Yesu urashoboye cesarienne bya bindi byose umwana ndagira gutya umwana ace mu kanwa ntabwo yabishobora Kristo reka nkubwire aho ugiye kuzana ubundi bwoko bwo kwizera aha haba hajemo ubundi bwoko bwo kwizera haba hagiye kuba ukwizera A na B nzamura ngeze ku kwizera kw'abantu badukurikiye babasha gufata kwizera ndashaka agiye kuvuga ukwizera kudafite ikigusayidiye kutagiye kwa muganga ukwizera kudasayidiwe n'izindi mbaraga zo hirya gato izo hirya gato mvuga nizeye hari ukuntu umuntu agira atya akajijishiriza muri Yesu ariko afite ibindi yizeye urugero uyu muntu agiye kwiba ariko reka ndeke kwiba uyu muntu agiye kuvuguta agiye guca imiti mu gisambu yego iyi miti agiye guca arayizeye ariko nubwo ayizeye ko ugiye gukora yibutsa ko ashyizeho izina rya Yesu ariho bitagira Yesu atamureba nabi ariho byagira imbaraga ariko yabanje guha agaciro imbaraga z'ibyatsi arumva rwose na Yesu rwose nawe urabona ukorera muri ibi byatsi uri kwereka inzira Yesu acamo uri umurereka Yesu aho anyura ntushaka ko Yesu akwereka inzira ahangaha wa mugabo ahageze akakubwira ati ngewe naravuze ngo tegekera aho uri utiriwe uzi umwana wanjye ararwe kuko nanjye mu bubasha mpabwa n'akazi nkora ndategeka nkategekeraho ndi bikemera uyu nguyu yaje akadiringa n'uyu muntu twasanga uyu mutware wavuze ngo tegekeraho utiriwe uzi hari icyo arushije uyu nguyu wijijishije yizeye ibyatsi ariko arashaka kubyitirira Yesu kugira ngo Yesu atamureba nabi kuruta ko yatumbira Yesu kuko uyu Yesu hari igihe anakurotesha urugero yewe Yesu yigeze kundotesha ururabyo rwa Kana
abari urundotesha arambwira ati ururabyo nirwo ruvura umwana we kiriya gisebe cyo ku rutoki. Abaganga bari bansiteresheje bandangaranye ukuntu sinzi icyari cyabaciyemo. Yesu abari undotesha kuruta ko kukisege ntitekerereje ngo uwaca kiriya cyatsi. Hari ukuntu abantu bashaka kwizera imbaraga za hariya ariko kugira ngo Yesu atabareba nabi bagasa n'abambwiye bati ntacyo nawe ngwino, ntacyo nawe ngwino Yesu, ngwino nawe Yesu ubigemo. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ndashaka kwigisha kwizera. Mama Leonel, utararenga umbwiye yuko Yesu kuki ataje ku mwana wawe ko afite ubushobozi buhagije ngo umwishe igisebe. Kuki yakurotesheje kujya guca icyatsi? Kuki uyu muntu we wavuze ati imiti ivura ibi bintu ndi kubona yuko bandogeye ku mwana? Ubu twavuze kwizera nko kubyara isezerano. Yego. Ubwo tuzavuga kwizera mu bikorwa nyine nko gukuza isezerano. None uyu mwana uri mu nda bamuroza ingata. Birasaba yuko ufata yindi gitenge ukapfundika ipfundo umugabo wawe akakirenga ubwo akaba araguze ko numva uzi no kuzengura ahubwo bakwitondera. Nubwo nyine iyo utarabyara hano hari umuzinguzi, iyo utarahura n'abazinzi ngo unababyarane uba hari aho utaragira. Urumva uyu muntu ubikoze kandi koko akabikora wabonaga yuko umubyeyi atarabyara, wasenze bihagije, wiyirije bihagije, ariko ubwenge ubu ni ubwenge butangwa n'Imana bwo byo byonyine kujya mu kinani mu byatsi bihari byose ukamenya yuko hari ururabo rwa Kana. N'uyu muntu rero kumenya yuko hari utwatsi runaka aragenda agafata akavuguta yenda agahekenya yarangiza agacira. Yadukoze se atagiye nanone kuri Yesu kuza kubwira ngo mwami Yesu yakwigire kuri utwo twatsi akishingikiriza ku mbaraga. Kubwira na Yesu nawe ngo nuko ngo ageze ku mafi atanu niba amafi niba arangahe n'imigati ngahe ngo yarararamye, barafata ngo ararama ngo areba hejuru ngo abitunga hejuru barabishimira ngo abishize gutya hasi ukahita akanuzu twose twuzura ngo bakagenda bafata buzuza bapakura. None se ko Yesu uze gutandukanya imirimo Yesu yakoze bitandukanye niyo nyirabagenzi akora mu izina rya Yesu, kuko Yesu akora mu izina rye cyangwa se agakora mu izina ry'uwamuhamagaye rya Yesu ry'Imana, kuko arabagiye avuga ati kubwo abantu bangose, hakaba igihe avuga akorera muri we ati ndategetse. Uze kwibuka ko uku kwizera turi kuvuga kujya kwisayidira ukabona kuzanira Yesu ngo bimfashemo, ariko wabanje kujya kubiyora hirya iriya warangiza ukabizanira Yesu uti rero Yesu gahunda ukuntu imeze, ibi bintu ndabizi birakora, ibi bintu ndabizanye, bambwiye ko bikora gutya na gutya, hari n'umuntu abikoresheje biremera, ariko ndabikuzaniye ubinkubitira icyuhagiro ubishyiriremo za mbaraga zawe. Ahubwo uyu muntu Imana imuhumugisha ubishyiriremo za mbaraga zawe. Uyu muntu yewe ku ruhande rwanjye naba nagiye guca mu nzira zigoye. Ubu uwanyuze kuri Yesu yarangije gutabarwa tayari, ariko uyu nguyu yateza ajya za Kinyamakaraho kujya kuzana ibyatsi, igihe ugiye gutega, igihe ujya kubimuzanira utigira icyo bikubitamo, ariko waje direct kuri Yesu amubwira ati wawera gahunda imeze itya. Mama Leonel, mpurize y'amagambo abiri. Hari ijambo Yesu yavuze ngo abazanyizera bazakora n'ibirenze ibyo nakoze. Ubwo ubwenge buziyongera kubwo Yesu yakoresheje, bazakora ibirenze n'ibyo nkoze. Kabiri, ubibuze kubimpuriza. Kabiri, hari irindi jambo rivuga ngo mugize kwizera kungana n'akabuto ka sinapi mwabwira uriya musozi ngo hegama, ngo ugatagwa mu nyanja. None uyu muntu we aravuze ati Yesu mu bubasha wansigiye ngiye gusoroma ibiti bikiza umugore wanjye. Undi nawe mu bubasha wansigiye umugore wanjye mujyanye kwa muganga baramuroza ariko arabyara kubw'imirimo yawe. Afazarubona uyu muntu nimba yaragize uku kwizera kugeraho Eliya yakoraga Yesu ataraza, Imana itaraza gukora. Ubona nimba uyu muntu erega uku kwizera agenda kuvuga ntikurageraho nshaka ko kugera.
ukuvuze nimba ariko bakoreshaga afazari ukuvuze hari uvuga ati Yesu nimba ariko bakoreshaga mana we Yesu ntabwo yakwirirwa aza no ku materinete yajya asanga byakemutse uku kwizera uvuze Yesu yavuze ati nimba mwarimu kugeza sinajya nirirwa nza ni umugabo yari wakugize uku kwizera Yesu yashakaga mu bantu ubundi uku kwizera Yesu yifuzaga mu bantu be umugabo witwa Eliya niwe wakugize. urakoze cyane rero kumva rero ko bano bantu bose bafite kwizera bitewe n'uko Imana yabihishuriye. Ahubwo hari abafite imvange kwizera agashidikanya kwizera gatano byo byonyine no kumenya yuko imbaraga zikorera mu birema mu byaremwe Imana yaremye ibinyujije muri Kristo Yesu ko agomba kujya kubisoroma kandi n'uramurozi nawe yakoresheje kuki uramurozi se we yagiye kuzana intuza ukuboko kwa Satani bari ko akoresha kuri uwo mugore ntiyagiye akavanga ibintu hariya akabitongeraho amagambo akabihereza. Ahubwo abantu nibagira ukwizera nibazamura ukwizera guhirika bari abarozi umudoke kurandura ikibazo kugera mu isoko kugera ku isoko aho ibibazo biva abantu nibagire kuri kwizera kugerayo ku isoko aho ikibazo kiva kugira ngo n'akajagari k'ibibazo kagabanuke mwana. Ibyo rero ibyo Mama Lionel birasaba byibuza abagabo n'abagore haba bavuge bati twebwe turizeye ko ntabwo tuzabyara mu bundi buryo butari saziriyene bigashoboka. Byashoboka ko umuntu aturuma umwana akaza yakwitsamura umwana akaza hari abantu nyine bahisemo bakabwira Imana bati Imana rero turafatanyije bizagende itonde burya hari umuntu kubyarira kuri sezariyene bitandukanye. Impamvu ya mbere hari umuntu aba afite amatako ameze nk'abagabo atacamo umwana iyo ni impamvu ya mbere. Kabiri uyu muntu ashobora kubyara kuri sezariyene kandi aba bose bafite ukwizera bagiye kubyara gutyo. Kabiri uyu muntu ashobora kuba yarananije umwana cyangwa ubuzima umwana abayemo mu nda umwana arindiriye imbaraga z'ibise yagwa mu nda. Gatatu uyu muntu ashobora kuba yarongorewe n'umwuka w'Imana akamubwira ati amajyepfo yarafashwe birasaba ko ukoresha hagati Afurika ho hagati hanyuma nibwo uzarokoka yarabyongorewe n'umwuka wera. Kuki umwuka wera yaje kumwongorera aka kantu k'umwuka wera yaje kumwongorera hakiri kare ararenze imbaraga zo kwizera z'umwuka wera. Uyu mwuka yoherejwe nande na Yesu. Genda umumbwirire ubundi igihe umuntu nzemera nuzarenga imbaraga za mwuka wera akagera ku mbaraga z'Imana na Yesu akavuga ati tukora inama mwuka wera ibyo yavuze nabyumvise akaba nka nuza nka Mariya ajya gusama Yesu. No ndabivanze ahubwo nka nuza nka wa wundi wabyaye wa wundi wabyaye umwana bakamubwira ati umwana ugiye gutwita ni muzabukuru akamubwira ati none Elizabeth mu isezerano rya kera yewe ni Sara ariko Sara ni kwa Aburahamu Sara yasekeyo hirya uva kuri Sara nta kwizera afite ko ari gufite Aburahamu ahubwo tugende ku mugore basanze ari guhinga Samson ni Samson nyina wa Samson buri uriya mugore arafite kwizera kandi kukwizera ukwese kandi yarabwiye marayika ngo ngwino bibwire n'umugabo wanjye ngo atagira ngo nabagore kuriya kwizera rero niko ngewe niko abantu bakagize kuko kubwirwa na mwuka wera Yesu yaravuze ngo nimugira kwizera kuruta kungana na kabuto. Kwizera rero kungana n'ikibuto nuko mwuka wera azakubira mu majyepfo yarafashwe ukamubwira uti nge ndashaka kumenya nayo majyepfo naho hakorejwe ukagenda imbere ukicarana n'Imana uti tujye inama uzabona buri munsi bari kunyuzaho burusitore ndashaka na hara hepfo urabishoboye byose bishobora. Umva rero ndabyemera ariko utaza gupfobya ko na buriya buryo nk'uko bamwe bajya babifata nk'aho ari icyaha. Hari umuntu njya numva ari nko mu butayu asenga ngo Mwami Yesu ngo mvunaguye ibyuma ngo ntibazambage sindi inka sindi ihene sindi ingurube kabona n'undaje gushima Imana ati haleluya atamena ati mumpera Imana amashye ati nabwiye Imana ngo ntibazambage ge sindi ihene sindi inka kandi ubwo yaje
gukomeretsa ababyara muri ubwo buryo. Ubu buryo yewe simbuvuga kubera simbubyinirira, ndabuvuga nk'umuhanga kandi ndabuvuga nk'uwaganiriye n'abadokiteri b'abahanga mu kubyaza. Ubu buryo mbere bwari butera ubumuga, ariko pardon ntabwo ndi gukundisha abantu kujya gukorerwa cesarienne nta mpamvu, kuko yewe mfite impamvu ebyiri, imwe sinyivuga kugira ngo abana mu gakiza batagumuka, kuko ni impamvu y'abantu bizera birenze uko mu bitekereza. Ubu buryo mbere bwari bubi hataraza ikoranabuhanga. Mbere y'intambara hari uburyo bubi bwo gukora cesarienne bwatumye n'abakuru bacu bamwe bamugara, bagira umubare ntarengwa, bagira imirimo baba batakibasha gukora kubera na position babagwamo ya gutya. Imana izana ubundi buryo bushimishije n'abaganga muri iyi minsi. Umudogiteri umwe yarambwiye ati giye iyo nabyaje umudamu kuri cesarienne ntaha meze neza, ntaha nishimye, atari ko umudamu wasufuye gutya na gutya, kuko nabonye tunatahira rimwe kandi twese tumeze imbaraga ngira. Hari undi muntu uzigera simbona ababyara neza barajogotse. Ubu buryo rero nabwo ni uburyo bw'ubumana. Iki kintu tucyumvikana. Ubu buryo bw'ubumana rero nimba Imana igutegetse iti mwana wanjye uzabyara gutya, ni ubu buryo nakugeneye kubera impamvu ebyiri. Ni ubu buryo nakugeneye. Ntabwo bivuze ko ntizera ko najya avuga ngo nanjye simbishaka. Ibintu akenshi duhakanira Imana, tugakora n'inama nka biriya Mose yicaranaga n'Imana akayivuguruza. Ibintu tuvuguruza ni ibigira ingaruka muri yo, ni ibituma izina ryawe ridahabwa icyubahiro, kandi harimo icyubahiro cy'Imana, kuko harimo nari ngiye kumena ibanga kandi nyine ari ibanga. Murakoze cyane. Ndashaka Imana igukiza kutizera nka cya kigabo cyaje kiti Yesu rero je ndihuta. Sinakwishinga abantu bamaze imisi bakwirukanka inyuma, genda nihuta nkiza kutizera ibindi nzirwariza. Ningera kuri boutique nkayishinga narakize indwara, yewe nzirwariza rwose sinzirirwa nanagustressa, nkiza wewe indwara ubundi nigendere. Umva makuru rero ari hano muri Matayo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ukuntu aryoshye nayo. Duhere ku murongo wa 22 kugeza kwa 34 tuze turebe ukwizera ureke ibyo abantu babeshya, tuze kure turebe icyo Yesu ukuntu Yesu ashaka ko abantu bamwizera. Apana kwizera ibiryo atanga, bamwizere mbere y'ibiryo mwizera, reka kuza kwizera mucere. Izere nyiri umuceri. Murongo wa 22 gice cya 14 haravuga ngo uwo mwanya ahatabigishwa be ngo bikire mu bwato babanze hakurya amare gusezerera abantu. Amaze kubasezerera aragenda azamuka umusozi wenyine ajya gusenga. Bwari bugorobye ari wenyine, ariko ubwato bugeze imuhengeri buteraganwa n'umuraba kuko umuyaga ubaturutse imbere. Nuko mu nkoko azaho bari agendesha amaguru hejuru y'inyanja. Ariko abigishwa bamubonye agendesha amaguru hejuru y'inyanja bahagarika imitima, batakishwa n'ubwoba bati ni umuzimu. Ariko uwo mwanya Yesu avugana nabati nimuhumure ni jyewe mwitinya. Petero aramusubiza ati mwami niba ari wowe untegeke nzahuri ngendesha amaguru hejuru y'amazi. Aramusubiza ati ngwino. Petero ava mu bwato agendesha amaguru hejuru y'amazi ngo asange Yesu. Ariko abonye umuyaga ko ari mwinshi aratinya, atangiye kurengerwa arataka ati databuja nkiza. Uwo mwanya Yesu arambura ukuboko kwe aramufata aramubwira ati yewe ufite kwizera guke we, ni iki gitumye ushidikanya? Baratambuka bajya mu bwato, umuyaga uratuza. Abari mu bwato baramupfukamira baramubwira bati nukuri uri umwana w'Imana. Nuko bamaze gufata hakurya bagera imusozi mu gihugu cy'Igenezareti. Abaho baramumenya, batuma muri icyo gihugu cyose bamuzanira abarwayi bose, baramwinginga ngo bakore ku nshunda z'umwenda we gusa. Abazikozeho bose barakira. Haleluya, faya. Abazikozeho bose ariko uziko buriya Yesu nawe yagiraga abantu batamwemera.
bari batari ko buriya baba bari mu biki kiriya kigabo we reba ukuntu kirimo kimukoraho hari ukuntu mu rusengero tujya twigira ngo akabonye cyangwa Imana ikavuga iti munsi y'ibintu bitatu kabona hari abantu barimo babyanariza babishyira muri laboratwari yabo babona ko dushobora kuba tutuzuye wenda hari igihe dukora ibintu nko mu nzu y'Imana twafashijwe cyangwa tuzi ikivamo waba watureba ukabona ntitwuzuye ntitwuzuye pe ukareba ikimama nk'iki kirimo gitera kiribiti imbere y'Imana kigira gitya ukagira ngo nticyuzuye na Yesu nawe yagiraga abantu bamwanariza batahiraho ngaho banamugendaho burya bakanagumura n'abantu yagiraga abantu bagumura n'abantu we abafarisayo n'abasadukayo batari ko abandi bita byanyu uyu muntu waje kudukorana ku isabato mutaziririza isabato bagumuraga n'abantu ariko ndashimira Yesu ko anyuzagamo ariko nawe akabacanga ariko agakora ikintu kidasanzwe ndebera nk'ahantu buryo yagize gutya yavuga ati mwabigishwa banjye ndashaka ariko kubatungura nanjye nubwo nsanzwe mbatungura ndashaka kubatungura ngo bamubona ngo bari kure ngo umuntu ugendesha amaguru hejuru y'inyanja we ako Yesu urakaze we ndashaka kuvuga ku kwizera ariko nkavuga no ku mbaraga za Yesu nkavuga ibintu agiye gukora kandi rwose pe akabikora atiriwe azabwa akakubwira ati ngweno zahone mu Rwanda n'umudamu w'iburasirazuba wajyaga ujya muri Kongo akagenda hejuru y'ikivu ariko njye nemera mbonye ari hese ari n'abandi bagurutse ikibabara ari nyine abonda kuba umuntu nzi buryo umuntu nzi niwe nemera ariko uwo muntu nawe mujye mumunyereka byibuze tunicarane amakuru neza na hano ku Ruyenzi arahari Izaki ufite umutima iburyo na hano ku Ruyenzi arahari witwa Izaki arimba muri korari Hoziyana ufite umutima iburyo nawe yaragurutse mu ishyamba Imana imutumye ajyana ubutumwa na Filipo yaragurutse ni ibintu bibaho oye ndavuga ngewe igihe kinini cyane yajyaga mu butumwa muri Kongo Uvira ari hano Gisenyi Imana ikamubwira iti we hitegura ndaje tugende bakajya kumva ko habyagatara express habyagatara hari n'undi mudamu wamubwiye ati ariko se kuva hano ko kubwiriza saa 3 saa 2:40 ukaba uburi hano ubwirize ibuvira gute cyangwa uragenda ashaka kwica hano hafi y'ikivuga taho kagaruka buriya rero reka nkubwire muri iyi minsi kandi ndahanuye yego muri iyi minsi hari abakozi Yesu yabitse nubona ko abantu biyamakashije baje bakiyamakatsa bamwe bakacyatsa abandi bakajya bahimba ibintu bituma ngo bamenyekana abandi bakajya baduhamagara ngo mwadushyize kuri YouTube nanjye ndabafite babanteresa ngo wama tuzamenyekana gute mwatumenyekanishije mwabujyanye mu rubwiro mana yego se bite byabo ngo Imana abatumye ku itorero no hano ni itorero tubica nonge si itorero nimba gutumye ku itorero sinzi n'irya riryo nimba ari mu badive shaka umukuriye abadive nimba ari mu Yehova shaka ubakuriye abantu faya hari abantu Imana ihagurukije hari abakozi baje kandi aba bakozi baje ni babandi nyine mutazi aba bantu bose muri kuvuga ngo bagurutse za Kibabara abagendeye hejuru y'inyanja abaduhanuriye y'ikivu abandi bagurutse mu mashyamba yego babandi bibere mu byumba by'amasengesho hari ibyumba by'amasengesho tujya twifungiranamo birimo abahanuzi badashaka no kuza kuri izi mbuga abamarayika bakajya bagenda ku bikuta tukabibona n'amaso yacu y'umwuka n'ay'umubiri tukabibona abamarayika barimo bagenda ku bikuta aba bantu ngiye kumva aho twari turi baravuga bati hano harimo abarozi batatu bati bihane bagakwihana tugiye kumva twumva inkuba irakubise nta mvura iri kugwa ariko cyane ku masaa 12 nayo ngo ku manywa y'ihanga ku masaa 12 za nimugoroba twumva imishitsi urusengero ruratiriza abarozi batatu tugiye tubona ngo baramwigira baramoka umwana amwigira nk'imbeho undi aramoka bitewe n'icyo yihindura narabwejagura data bayaje ntubona hari abana bitsimbye ahantu bari kuri cage bari kureba ibintu bamwe barimo biyamakatsa kuri izi mbuga nkoranyambaga aba bana bari muri muvuge muvuye aho twaje
twaje tuje gukosora ibintu mwinshi. Hari abantu bagiye kuza gukorera Imana praise ku buryo no kubatunga kamera bizajya bisaba kwa mwavuye kanyarira kubisaba Imana. Ku buryo bagiye gukorera ku matere mukongera kubona Imana ihagurutsa abantu mu magare atari ibingibi baza batekinitse bahaye abantu vene ngo muze kwihagurutsa. Mugiye kongera mubone impumyi zihumuka nta magambo menshi umuntu avuze. Mugiye kongera mubone abantu babyarinda bamaranye imyaka 7. Abuse abantu birwa biyamakatsa hano nta batwita imyaka 5 6 ndazanze kuvuka kandi barangiza ngo Imana ngo nasengeye umuntu hari abantu batubwira abantu basengeye ntabwo tunabishaka. Turashaka ko aba bantu turashaka ko musengera abantu tubibona. Mwitubwira abantu mwasengeye tutareba. Ubu ngubu ibintu byo kuza uvuga ngo nishi ntare nidubo nta ntumbi tubonye ubikora ntitwari duhari. Turashaka ko twereka intumbi ya Goliyati. Hari abantu baje kugaragaza intumbi za Goliyati hapana baje gukina na Goliyati ku matera. Mbivugiye iki? Aha Yesu yabanye n'abantu akandabana n'abantu bamwe barera bemera kurereka. Abandi bacaginga batyaza bemera gutyara. Abandi ari incakura zimugendaho zishakira imitsima, abandi ari abamwanariza, abandi ari abamubwira bati dukurikije ibyo ukoze vaho ndi ndo umunyabyaha. Aha yiturukiye haragendera hejuru y'amazi, hejuru y'inyanja, atambuka nk'utambuka mu muhanda, kubera ko abigishwa icyo kintu bari batarakibona n'umunsi n'umwe. Yagiye abereka byinshi kandi ngo kuko agiye kwerekana muri iyi minsi Yesu aje kwiyereka abakozi be mu buryo butamenyerewe. Sifa kwako Yesu aje kwiyereka abakozi be yibikiye mu buryo butamenyerewe kandi bagiye gukora ibisa n'ibyo akora. Bagiye gukora ibintu biri original nk'ibyo akora. Apana ibintu barimo baza gupirata mu izina rye. Ngo bamubonye aturutse hakurya barakangarana bati ngo uyu muzimu kwa General Bwana turakobita turatesheranya twubitse imbaraga za fire batangira kwirukana umuzimu kuko bari batarabimubonamo. Ba Petero ati ndakubita ndubika ndashwiragiza ndamenagura ndahirika ndatembagaza. Babona ntatembagara. Bamwe bafite impano kuneterarize babona nta mineterarize bimufata. Bamwe bafite ngo ndica babona ntapfuye. Bamwe bafite kuvuga muri jama babona ntaburijwe ahubwo akomeje gukataza. Kwibiza. Turakwibiza muri ayo mazi. Batirigita bati turakurigitishije turakurigitishije daimon. Batishwe Yesu ati ntabwo ndi daimon. Akomeza gukataza agenda neza rwose nk'uyambariye congo ku buryo agenda nk'umuntu wambaye congo ugiye kwerekanwa kwa sheri. Ako Yesu we ntabwo icyo ingendo yawe turayishaka. Ariko Marene umusore ugiye kwerekanwa kwa nyabukwe yambaye nshongwe yazanye akantu isa nigirire mbege iragende gasa nivuga iti icyubaro ni icy'Imana. Hari zegukamo gake nkanzoka ho kwa Farawo nawe agahita agenda rero nk'imbata kagira ubona. Ariko abasore bankurikirana hano rwose mbasabe kujya kwerekanwa kwa basobo uko mu izina rya Yesu. Yesu yitambukira rwose nk'umusore rwose utagize bafite wabiteguye. Bamwe bati ni umuzimu, abandi bati kwa Jina, abandi bati ni ibiki. Yesu arangije abona yabacanze kuko uburyo yabiyeretse amazi ntibusanzwe. Ngo arangije ngo arababwira ati muhumure nigewe ari presenta ko ari Yesu. Muhumure nigewe ari presenta ko ari umwami w'abami. Petero ati oya ntabwo ari wowe suko ibyo nurabitwereka mu gihe tumaranye. Ako gakora Yesu urantunguye ariko Yesu we ndashaka ko ugira agakoryo ukora ukatungura abantu baranga nanjye ukagira agakoryo ukora. Petero ati noya nawe we kabya Yesu we ukakantu n'ubwa mbere nkabonye kuva wabaho sinshobora kwemera ko ari wowe kugira ngo nemere ko ari wowe tegeka nanjye nzaho mbikore. Niho nemera ko ari wowe tegeka nanjye mbigendere mbigendere kandi nzahure. Yesu aramubwira ati Pete ngwino kamuhiye viens jango hano ngwino ngo Yesu ngo arakomeza araza. Petero nawe
ngo arakandagira ngo yumva biremeye akora ikosa ntashaka ko abantu muri ino minsi bakora. Yesu kondisiyo kwari ukugenda barebana na Petero. Petero yagombaga kugendera muri ritime yahawe agihaguruka. Dore ikisha abantu barimo barahindura amaritime bahawe, niyo mpamvu bibacanze kuko bishakiye izindi ritime, barimo baragira gutya na gutya na gutya. Petero kondisiyo kwari ukugendera hejuru y'inyanja ariko areba Yesu awari. Hanyuma rero ritime irahinduka ibimukurura yiha kujya kureba umuyaga umuturutse imbere. Umuyaga umuturutse imbere yahushakagaho iki? Kwari ukureba Yesu awari akajyanda musanga awari. Arangije ajya kureba iyo miyaga imuturutse imbere, ajya kureba iyo nyanja, ajya kureba iyo miraba, ajya kureba uko bimeze, atangira kuvuga ati uziko nanjye mbishoboye. Wenda buriya atangiye no gupanga uburyo azatera Haleluya nkenya mu rusengero, akababwira ati muzi n'ibindi, uziko nanjye nagendeye hejuru y'inyanja, uziko Yesu wampamagaye ngo nza aho ari, nanjye nkagenda hejuru y'inyanja bikemera. Ari abantu nyine bakoreshwa akantu gatoya bagashaka kukiryagaguramo, nta ka kabiri karanabo. Abo murabazi tubaziranye abantu munkurikiye hano. Ngo Yesu ngo aramureba abona yatangiye kurangarira umuraba, yatangiye kurangarira iyo nyanja, imiyaga umuturutse imbere, yatangiye kureba gutekereza uburyo ku cyumweru mu iteraniro rya mbere azabwira abantu ati muvuge ngo amen. Ejo habayeho igitangaza gikomeye, ubu nanjye nagendeye hejuru y'inyanja, nasengeye abantu 7 barakira. Nibyo tumazemo iminsi amaderevrance, tumaze iminsi mu maderevrance, tukashaka mu maderevrance aho nkubutse muri Australia nahiritse abantu 7 tuvuye mu maderevrance, twakoye derevrance abantu 9 tukaburamo basi na 3 bihannye. Kandi intego ya Yesu intego y'ubutumwa bwiza ni ukubona abantu bihana. We turatira abantu bihannye, wituratira abahira baguhiremye mu gihe tutaramenya n'ibyabagushije, kuko kugwa birashoboka bitewe n'imbaraga zakurenze. Birashoboka kabiri imbaraga z'Imana zakurenze. Imbaraga z'Imana rwose zirakurenguka. Jabone nabonye hano turi gusoza amasengesho, hari umugabo uri kuguhanurira akamenya gukenyera ipantaro, akamenya gukenyera, akamenya gufunga igipesu, imbaraga akabikontorora. Jezi control. Ariko mu bamya bwanjye mwibuka ko umunsi mbatizwa mu Mwuka Wera naraye mu bitaro. Waraye mu bitaro kubera yuko nyine wamaze igihe kinini, kandi ari ubwa mbere ukoranye n'Umwuka Wera, umara igihe kinini ukuvuga mu ndimi, urasarara umutwe urakurya n'ibirya ari bike, n'ikibazo cy'inzara nari mfite. N'ikibazo cy'inzara nta muntu ndumva wuzuye Umwuka Wera amaze iminsi akubita imyumbati n'ubushera. Kirazira. Abantu bose bujuje. Ese ushatse ko kugwa wuzuye Umwuka Wera bidashoboka? Kugwa wuzuye Umwuka Wera baragwa se ko baragwa rwose. Wuzuye Umwuka Wera icyonzi cyo. Ahubwo iyo habaye ikintu bita ikintu bajya bita wari usanzwe wuzuye Umwuka Wera, ahubwo hakabaho ikintu bajya bita favor, ubuntu bw'Imana. Undi muntu ufite ubuntu bw'Imana urenze ubwawe yagukoraho, urenze ubwawe agukoraho, ugasa nkaho nyine hari nk'imbaraga zikuremereye. Urikontorora gake ukicara utuje, ahubwo wamara kwicara bigaje zikontorora agakontorora abantu bakumva. Kandi noneho uvuga iyo ugeze amahirwe ukavuga mu rurimi, uravuga uwo hirya kumva yuko uri gukorana n'imbaraga z'Umwuka Wera. Ariko ibintu byo kugura bibonye kwibujumbura nakoresheje biterane ahantu abagwaga rero hari abantu nakozeho rwose baragwa, ariko bavuga mu ndimi nshya, babatijwe mu Mwuka Wera, imbaraga z'Imana kwa kundi n'ubwana mu gakiza n'ubwana bwo kwakira, barakubita hasi rwose bavuga mu ndimi nshya, bareguka barazivuga, barabubika inda bazivuga, abandi bicara bazivuga bakananura, n'abandi bafite ibizimu bakuye mu zindi nsengero bya bindi bababikamo kugira ngo bajye babifashisha bayirima, nabona abakoro bakaguhita kakambwira ati mukuremo ibyo runaka na runaka mushyizemo, baragwa biterwa n'imbaraga zubagosheje. Icyo nakubwiye
feva y'Imana ku muntu w'Imana ugukozeho iyo usanzwe nyine wari ufite umwuka w'Imana umuntu w'umwuka w'Imana akagukoraho ntabwo byitwa kugwa byitwa niho guca bugufi ariko ko guca bugufi nta muntu wagufata yego kumanuka kwe niyo agarutse amenya aho avuye niyo yegutse aguha amakuru y'ibyo yahozemo ariko si urambwiye ngo umuntu bamusize amavuta bamukoresheje mu mavuta bamukoze ku bitugu bamukoze ku mutwe bamukoze no mu mabere na hehe hose no ku gitsina dore abinaha byaraje no ku gitsina bagakoramo n'imbere mu ipantaro ariko hari igihe baba bahishuriwe ko bakiroze barakiroze rero kuko nabonye iyo bakoraho gutya ahita aboroga bigaragara ko harimo dayimoni ntabwo ari kuriya rero kuriya iyo umwuka wishuriye bene nka biriya mu nzu y'inyumba harimo n'iby'isoni nke ariko ntibibikwa hamwe kara kantu umuntu yihagarikamo kabikwa imbere y'igitanda ntikabikwa muri saro hariya ni muri saro ni gutuzana akantu ko kwihagarikamo muri saro hari abantu ese nimba ariho umwuka agiye kubikorera imbaraga zikiza nimba imbaraga zikiza zimanutse urarindira uza kubikora zasubiye yose uwo mwuka ntugume kwa Satani mwese ko bataba bakize nyine iyo babakozeho oya icyo ngewe umwuka w'Imana Pawulo yaravuze ngo ntabwo ukoze isoni cyakoze umuntu binjijemo intoki ku gitsina cye nawe tekereza nawe warabirebye n'umwana we nakora azamubaza ati pa biriya bintu bagukoreye wari ufite ikihe kibazo bagatinyuka bagafata inyundo y'umugore n'abana byose bakayicurisha ibibonetse byose biriya ni iby'isi hari uzi ahantu biba byapfiriye abantu bamwe bafite impano ariko nta mpano y'ubwenge bafite kandi nkashima kuba nagira impano y'ubwenge kuruta kugira ziriya bari gukoresha nta bwenge icyo nemera cyo ni kimwe nawe ntaraza kukwemerera nawe nyine kuki si umuntu atategeka kuki umuntu atategeka adakozeho nimba ari umuzimu ubonetse hariya hantu kandi reka mbabwize ukuri ubu hari abantu barimo bagendana n'indwara bakuye mu bantu bagendana n'imyaka mu biganza byabo bagiye bakura mu bantu bagenda bakoraho batarabiherewe n'ububasha ubundi ubutware bwagiye hehe bwa Yesu ko ajyaga avuga ati ndagutegetse muvemo mama Rene dusoza ikiganiro kubwira akantu Isaac Safari umuhanzi yaze gusengerwa na mama pasiteri amukora ku gitsina birangira nyine igitsina kirangije byose uhereye umunsi Isaac yaraguye abo umusambanyi ndengakamere ese burya niko byagenze ni ibintu baboheramo batigenda mugenda mukora ibyo rero kumbwira mu gihe gukora ku gitsina cy'umuntu yaba muri public yaba mu buryo mu biro nariya mabere bajya gukoramo baderevura ese hari ahantu ubundi niho haba bazimu ngewe mfite n'ikibazo bandi mujya gukorerwa biriya bintu ku mabere imyanya y'ibanga amabere abamo amashereka ntabamo abazimu ni biriya bintu ntibikora reka nakubwiye ngo mu nzu y'inyumba harimo ibikoresho byinshi aba bantu nabo reka nzabategurira amahugurwa ni ukuri Yesu ndashaka ko dusoza mvuze ikintu gituma abantu barimo barigita ikintu gitumye bari kurigita babakoraho bakarigita bavuga bakarigita ariko n'abavuga nkabona ararigisa namba niyereye kuri kamera cyane nyine muzakamera ngo mukamere n'intusa na za kabutindi nibe na bene kora n'ubu butaka bwamize baracyamanuka ntibaragera iyo bajya kandi mama Rene kabubwire kano kantu ngiye nageze maze kugera mu nsengero nyinshi maze guhura n'abakozi b'Imana benshi bafite umwuka w'Imana n'abatagira umwuka w'Imana ariko bafite undi mwuka bakoresha maze guhura nabo benshi umuntu ufite umwuka w'Imana iyo agiye gukora igitangaza ntumutungaho kamera ariko ufite umwuka w'ubwibone arakubwira reba muri kamera hindukira reba hano ntabwo ari umwuka umwuka w'ubwibone ntabwo ari umwuka w'ubwibone wibitsindirira ntacyo baragutwara nibarangana kugutumira uzakorera hano kuri Mama Lionel reka mbikuvugire abantu bacishije imbaraga za Belfogor abantu bacishije imbaraga za Mamoni abantu bacishije imbaraga za Beelzebul abantu bacishije imbaraga
za mvuna zizira hari izindi mbaraga zimwe zisigaye abatipe bari gukoresha baba brothers barabizi nyine z'aba brothers aba bantu bacishije imbaraga akenshi cyane insengero zabo kamera imbere hariyo kamera ireba inyuma mu mpande ku buryo icyarakora cyose kigomba kumenyekana kuko arashaka kwerekana ibyo bamuhaye icyo ari kubikoresha ariko abantu bafite imbaraga z'ijoro mu nsengero zabo kamera ireba uri kwigisha ikongera ikareba byibuze umunezero yego naho iyo hagiye gusengerwa iyo hagiye gukorwa igitangaza umwuka amanutse ahubwo banashira na kamera barazimya ngo sha kuko ibyo bigiye kubera hari igihe urasengera umuntu imbaraga y'Imana ikamutungura cyangwa se iya Satani ikamuvamo hari ubutungurwa akagira akajeste katari keza kagusha abantu daimoni iri kumuvamo. Urakoze cyane. Ikindi cya kabiri si byiza no kubandagaza bari abantu mu mugaragura please bari abantu mugaragura si byiza kubandagaza kuri kamera. Uyu muntu ashobora kuba yaje no gusenga yabihishe yahishe uwo baba bashakanye. Uyu muntu ashobora kuba yaje no gusenga atemerewe gusengera muri iryo dini ariko si byiza no kugaragura no kugaragaza umuntu burya ari mate ati bitabapfu na biriya bintu mubashiramo bibavugiramo kuko bamwe muri mwe turabizi ko ari n'ibintu mubashiramo mwebwe ubwanyu mubashiramo bikabavugiramo bo bakibwira ko ari ibyo babaroze naho aba batipe barakoze katazo kujya babashiramo ibintu bituma bemerwa. Si byiza kugaragaza kwandagaza abantu mubakoze isoni. Aka kantu tukumvikane. Izi nazo ni imbaraga zo kurigita zo kwiyumva. Petero yungu yageze ahubwo ananirwa kuri gutumbira Yesu muhamagaye yiyakurangazwa n'imiyaga ije n'inyanja ati none narigita yiyakurangazwa n'imiraba yarangaye nabyo ajagaraye gato atangira kumanuka kandi amahirwe kwari gukomeza kugenda imbere y'umuhamagaye. Mani tugirire neza cyane abantu rero mujagaraye muri iyi minsi murimo murangazwa n'ibyo murimo muhura nabyo muri uyu muhamagaro murarigita. Ne Imana idufashe cyane ndagira ngo mbasengera Imana kandi wowe iri jambo rifite hano rigukoze mu buryo bwo kwizera guki se kwizera guke kubahura mu buryo bwo kutizera habaho kwizera no kutizera. Ushobora kuba waratsinzwe waracitse intege ukaba udafite ukwizera cyo ni kimwe. Kabiri ushobora kuba ufite ibikurangaje bitumwe urigita kuko yageze ubwo avuga ati vahondi kuko ndi umunyabyaha. Ibi byose mbitewe n'ibyaha mbitewe no kukwitiranya tubanye igihe kinini ariko nakwitiranije katubasengera Imana igire ikikora ku muntu wese udukurikiye hano kandi iguhindure cyane ugere mu rwego rwo kutateshwa imbaraga n'imiyaga iguturutse imbere. Mana ishobora byose Haleluya. Ukwiriye gushimwa n'amahanga yose ndimi zose zikavuga ko uri umwami. Uri umukozi w'umuhanga urakomeye wagiye wiyereka abigishwa mu buryo butari bumwe ahangaho uza kubatunguruza mu yindi ritime batamenyereye bakubona uri mugendesha amaguru hejuru y'inyanja barakwitiranya kandi ntabwo uri umuzimu. Urangije uravuga ngo ngwe naho ndi Petero arangije arabigerageza. Abantu benshi bagerageje kuza aho uri, abantu benshi bagerageje gukoreshwa kwemera kugutumbira kwemera gukurikira igicu bamwe kirabadeviya abandi barakideviya. None Uwiteka aka kanya duhamagaye imbaraga zongerera abantu kwizera ko kukandagira ibirenge bigahama hamwe hejuru y'inyanja. Suka imbaraga zo kwizera abantu bahame hamwe mu byo bumvise n'ibyo bakiriye. Ndagushimiye Mana kuri Imana ibikoze kandi ukaba ukoze ibirenze ibyo nsabye bisenze shima mu izina rya Data wa twese Umwana n'Umwuka wera. Amen. Amen. Shalom. Shalom.